Aka kanya nishyize mu mwanya wa Yakobo, ariko nanjye uyu munsi undebe nka Delphine, dore ko naje kugusaba ko undindira umukunzi wanjye ari we Isirayeli Mbonyi. Cyangwa nkubwire, cyangwa nkubwire, cyangwa nkubwire undi munsi. Kandi ndabibwira mama, ndabibwira mama, ndabibwira mama. Uwiteka Mana Nyiringabo, Mana y'Abisirayeli na Yohana na Isaka na Yakobo, ndakwinginze, ndindira Mbonyi wanjye, ndindira umukunzi wanjye, mfate nk'umugabo wanjye, dore ko hano hanze hari ibigusha byinshi, dore ko hano hanze harimo abari kumwitirira amazina ngo baramushaka. Uwiteka Mana, naje imbere yawe hano mu giti, ni kugusenga Mana. Aka kanya nishyize mu mwanya wa Yakobo, ariko nanjye uyu munsi undebe nka Delphine, dore ko naje kugusaba ko undindira umukunzi wanjye ari we Isirayeli Mbonyi, uturinde Satani n'abadayimoni n'ibigusha byose byo muri iyi si, dore ko biragoye, biraruhije, ariko Mana uturinde, uturinde, uduhagarareho, twishyize mu maboko yawe Uwiteka, kandi nizeye ko ubyumvishije. Singutota amagambo, singutegeka, kuko wowe uri Imana ushoboye ibintu byose, nta kintu na kimwe kikunanira, kuko ijambo ryawe riratubwira ngo nimusabe muzahabwa, munsabe icyo mushaka cyose nzakibaha. Ijambo ryawe kandi rikongera rikatubwira ngo uza imbere yanjye afite inyota n'inzara ndamwakira. Nanjye rero nzanye Isirayeli Mbonyi wanjye, mfata nk'umugabo wanjye, nanjye ngo uturinde Satani n'abadayimoni. Mbisabye nizeye kandi kubyumvishe, Uwiteka gitare cy'amahanga, mbisabye nizeye, nshize amanga ko ushoboye ibintu byose. Tegeka kandi uganze, bisabye nizeye ko ubyizeye, udushyize mu maboko yawe, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito, amena. Mana, ndagushimira kuko uri umukozi w'umuhanga, ushoboye ibintu byose. Ni ukuri Mana, nteretse Isirayeli Mbonyi wanjye, dore uko areba, amaso meza nk'ay'inyana, muhagarareho nanjye umpagarareho, uturindire ubugingo kandi udukomeze, uduhe tumere nk'umurunga, uduhuze, maze tuzakomeze urugendo rugana mu ijuru. Ndagushima Mana yanjye wampaye umukunzi, ndagushima Mwana wanjye waturinze njyewe n'umukunzi, ndagushima Mana yanjye wampaye Mbonyi mwiza wanjye, nagusabye Mana warakoze, ayiwe warakoze. Ako Delphine. Warakoze. Umukobwa, ariko uyu mukobwa ntiyasaze. Yanjye wampaye umukunzi. Manuka aho ngaho, ubundi warasaze, nta soni ufite? Se bati uvuze ngo Manuka. Manuka se njyahe? Njya ndi gusenga. Uzajya wirirwa mu mafoto se? Nta manzi rese urambuza gusenga, ngenze nywera ku bundi. Kandi wa mukobwa ugiye gusa, ugiye gusa, urwo rufoto nzarumena. Uvuze ngo Urwo uvuze rufoto ngo uvuze nzarumena. ngo Manuka ujye mu rugo, ujye gukora akazi. Iyi foto irakurusha agaciro? Uvuze ngo Ye indusha agaciro, wacicutse twaravukanye. Uvuze ngo njye uvuze ngo Ifoto indusha agaciro, njyewe ifoto, oya, ndakubaza, ifoto njyewe indusha Uvuze ngo agaciro. Uvuze Wowe ushaka kunyica kubera ifoto? Njyewe iyi foto njyewe iruta ubuzima bwanjye. Njyewe iyi foto irakuruta. Ariko Njyewe tuvugishe ukuri, ariko Delphine, wowe uzajya ureka gukora wirirwa Cyangwa nkubwire, cyangwa nkubwire, cyangwa nkubwire undi munsi. Kandi ndabibwira mama, ndabibwira mama, ndabibwira mama. Delphine, njyewe nakubwiza, ndakubwiza ukuri. Ubu ngubu uracyavuga, ndavuze ngo uvuze nk'igiki? Aka kagabo kawe, reka nkubwire. Vuga, uyu ni umugabo, uri kunyumva? None yaragukoye se, yaragukoye? Uyu Ko ni ibyo vuga. Israel Mbonyi. Israel Mbonyi. Subiramo. Mbonyi. Uyu rinde? Ni Mbonyi. Subiramo neza. Ariko iyi ni ifoto, Bamwita ariko iyi ni ifoto. Bamwita umugabo wanjye, bamwita Umugabo utaragukoye. Israel Katari yaza Mbonyi. gukwa se, katari yaza gukwa. Saha gufasha gusenga. None ndagufasha gusenga, umuntu uritubarika ku muntu utazi. Ndavuze ngo caca. Reka ndagufasha gusenga, ndagufasha gusenga, ariko dutahe, bari kugushaka N'abandi bose ujye ubibabwira n'undi munsi, uyu Israel Mbonyi ni umugabo wanjye. Ndekura nyine, niba ari umugabo wawe, ndekura. Wemeye? Ndekura nyine. Uvuze nde? Ndekura nyine. Uvuze nde? Ndekura. Subiramo numve, subiramo numve, uvuze Ni nde? umugabo wawe, ndekura. Yego, dutahe rero. Akantu kagiye gusara, uzi ko wagira ngo ugiye gutora amashashi, barakuroze sinabimenya. Nese ninde wanduye? Zunguza ubwo bubuno tutahe. Ninde wanduye? Vuga amabuno se nyine. Nese njye mana ntabwo iri gushyira ikibuno, ariko Ni amabuno. Ye vuga ikibuno. Zunguza tugende, ukuntu kareba, tugende se. Yewe Mana. Nyoko, nyoko. Yewe Mana. Akantu nta guteka, nta ki. Y'Abisiraheli, undinde Satani n'abadayimoni. Murinde Satani Wa Mana. n'abadayimoni. Ubu wagiyemo hano atari abadayimoni ufite? Njye ndi gusenga, ariko njye ndi gusenga. Tugende, Tugende nyine. Tugende. Umbwire ibyo bambwiraga nyine. Urasengera umuntu utazi, wabanje ukadusengera twebwe. Weze sinjya ngusengera ngo Imana iguhe umugisha? Tugende, tugende. Ubu natwe ngo dufite ba mushiki wacu da, cyomanzi kigendera. Somanze ariko gute? Uvuze ngo barakwanga, Yesu akagukunda. Tambuka. Barakwanga, Yesu akagukunda. Barakwanga, Yesu akagukunda. Nawe bwira Yesu uti: "Mwami, ndashaka ko tuba inshuti." Mwagiye musenga mu gake. Ni ugusenga cyangwa ni ugushaka umugabo urimo unamushakira hatari? None se ngomba kumusengera nkamutsindira nkamubona? Mana Ese ngo kuvuga kuri nagusenga, nta mugore ushaka? Tabara uno mukobwa. Nta mugore ushaka? Ubu niwiyahura, ubu niwiyahura tukakubura koko, uracyari muto, wategereza kutari wagumira. Oya. Kuri Yesu.